umuntu wawe akubwiye ijambo rikomeye cyane rigufasha mu buzima bwawe yaba ninde ese yakubwiye sha bose barayambwiye iby'ingenzi iguza amagambo baba baratubwiye kunagana ariko hari rimwe utoramo nyine irya danje ni ryo umukunzi wanjye kwa yarambwiye nyine ngo nzamubira mama w'abana uretse kuba yaramamaye nk'umukinnyi wa filime mwiza ukina neza wita ku murimo we bityo bikamufasha kwigarurira imitima ya benshi akaba umukinnyikazi wa filime ukunzwe cyane n'umukobwa yibitseho uburanga bwinshi kugeza ubu ugiye kureba mu bakobwa beza nta nari muzamubura mu bambe bafite ubwiza butangaje aho ni muri rusange nitujye mu bijyanye n'umwuga wa filime Nyambo numwe mu bakobwa cyangwa igitsina gore bari kuzamuka uyu munsi binjiza menshi bafite aho bavuye naho bari kugera usibye ko hari mumenya kina filime mu buzima busanzwe ni muntu ki wabaza utekereza ko usibye kumubona kuri kamera nawe ari umuntu usanzwe uyu munsi ndakubwira kuri bimwe mu byaranze Nyambo mu buzima bwe mbere y'uko aza gukina filime ese yakoraga iki turareba kandi bimwe mu magambo Nyambo yatangaje kandi anagira inama abantu batandukanye ndabizi niba aramukundaga uramukunda birenze yavuze kandi ku by'abantu bamuvugaho ko yabakundana na best we titi arongera ati boyfriend wanjye yambwiye ko nzamubera mama w'abana ya danje ni ryo umukunzi wanjye kwa yarambwiye nyine ngo nzamubera mama w'abana ndakurarikira kubana natwe mu kiganiro muhaye ikaze kandi nkubwira ko wowe nkurikira umunsi ku wundi uragaciro ndabakunda cyane kuba mwarahisemo kunyereka ko mukigikiye ni ukuri mwarakoze cyane niba kandi uri mushya kura subscribe tujye tubana no mu bindi biganiro bitandukanye ni Nyambo umaze imyaka itari mike n'umukinnyi wa filime yagiye avugaho kenshi mu buryo butandukanye gusa inkuru yagaragayemo kugeza ubu ni umubano we n'uwitwa Titi Brown mugihe abantu batemera ko ubushuti bwabo busanzwe nk'uko babitangaza bati barakundana ariko bakatubeshya ngo naba best ni byinshi bavuzweho umubano wabo gusa bo bavuga ko yaba Nyambo cyangwa Titi umwe afite umukunzi tugarutse kuri Nyambo mu kiganiro yajyanye n'abanyamakuru bamwe yatanze inama ku rubyiruko uko bagomba kwitwara ngo birinde ibyabikira ubuzima bamubajije icyo avuga ku bantu bumva ko umukobwa atabasha kwigura imodoka inzu n'ibindi bihenze atari umugabo umufashijemo yagize ati abantu bareke iyo myumvire umukobwa wa kera si wo w'ubu ubu abakobwa barakora ati niba mbyuka mu gitondo kare nkajya gukora icyumweru kigashira ntaruhutse ni gute nge ntagura ibintu bihenze cyane ko nkorera amafaranga yongeye ati urugero nkanjye akazi ka mbere nakoze nakora amafaranga 30,000 gusa ati iyo nakora ako kazi nkemera ko hari umuntu umpa ibyo nkeneye simba ngeze aho ngeze ni ukuri ndababwiza ukuri avuga ibi yashaka kuvuga ko abantu bakwiye kwihangana bagashaka ibyabateza imbere kuruta uko bategereza guhabwa yakomeje abwira abakobwa ati bakobwa dufatanye dutezanye imbere twite ku byaduteza imbere kuruta kuguma mu matiku ati mureka duce umuco wo kumva ko ntawe twakigeza ahubwo basigaye batangarira abakobwa bavuga ati abakobwa barahagurutse ku bijyanye n'uko abantu bamubona akaba ari uko bamufata ariko atari ko ameze yagize ati wibwira ko bazi ko ndi umutezi kandi umuribwe uri umuribwe wataye bazi ko natese ariko sibyo nanjye nabayeho bitoroshye nk'abandi bose ati si ngombwa ko bamenya ko nababaye cyangwa ngo mbe mubi nk'uko abantu bambereye babi oya harabambereye beza ni mu gihe kandi hari abantu bagenda bagaragara bavuga kuri Nyambo bati ni umuntu mwiza ufasha ndetse kubivuga bikabatera kuri urugero uyu mukobwa akina filime akaba yitwa Miki ihangano tubwire rwose namage Nyambo ndi kurira muri Nyambo ni umwana mwiza mani bitari kuri kamera yego naramuhamagaye ndamubwira bigenze bityo ihangane Miki arangije arambwira ati fata moto nsangana undi na fone nari mfite yego
Nashatse hano nandika nimero ye nyereza. Mwabyumvise Mike yakomeje avuga kuri Nyambo. Tuye gusa kandi uvuga ko Nyambo yamugire neza hari nabo tutazi gusa uwitwa Valence ukina mu ibanga avuga ko Nyambo yamugire neza amama yo gutangira ubuzima bwa filime. Nyambo kandi yavuze ko mu mugwa filime ano biva kwamamara ati ntabwo biba byoroshye nagiye mpura n'ibigeragezo. Abantu batandukanye baraguhamagara bakagusaba bitandukanye n'ibyo ukora ariko bitwaje ko bagufasha gusa wareba mu by'ukuri ukabona ko hari ikindi bagushakaho. Ati bisaba kwitonda no gukomera ku byo wowe ushaka. Mu rugendo rwe rw'urukundo avuga ko yakundanye bwa mbere akiri muto yiga secondaire. Ati namukundaga cyane yansezeranyije ko tuzabana ndangije kwiga atariko yarambabaje cyane birangura no kubyakira. Namusanze aryamanye n'umukobwa nawe w'inshuti yanjye undi twakundanye we ntabwo twabashije gukomezanya. Ati cyakoze ubu mfite umukunzi tumeranye neza nta kibazo. Nyambo kandi yatangaje ko afite filime agiye gushyira hanze. Ati vuba aha ndasohora filime nziza cyane ati muzabe hafi mu kigikire. Nyambo kandi avuga ibi yatangaje ko yifuza ko Titi Brown yaboneka muri no filime ye. Nyambo ashimira abantu bamufashe kwinjira muri kariyeri ye yo gukina filime aba barimo Kiramani ndetse na Kibonke n'abandi batandukanye bagiye bamufasha mu buryo butandukanye. Reka ngushimire wewe wabanye natwe mu kiganiro gusa nkubutsa gukora subscribe, like na comment bidufasha kumenya niba wishimiye ikiganiro bikadutera imbaraga zo gukomeza gukora. Ndabakunda cyane, Imana ibampere umugisha.